Nibyo koko, buri kintu cyose kigira igihe cyacyo. Iri jambo twese turarizi, ariko riradukomerera. Gutegereza igihe gikwiriye ni kimwe mu bintu bitunaniza ndetse bitugora mu buzima bwa buri munsi. Iyo bigeze ku muntu uri mu bihe bimugoye, gutegereza biba ikizamini gikomeye. Iyo umuntu ari mu mwijima, nta nzira abona, iyo abona inzira zose zifunze, iyo byose byanze, biragorana kwiyumvisha ko hari igihe urumuri ruzaza, biragorana kwiyumvisha ko ejo atari kera. Bitandukanye n'utegereza abona icyizere. Urugero, amatsiko yo kureba mu maso h'umwana wawe ku mubyeyi utwite atandukanye n'ayo utarasama ndetse ugerageje igihe kirekire yifuza umwana ataramubona. Urundi rugero, umugenzi uri mu muhanda wa wenyine, aho abona nta muntu n'umwe uri kuhanyura, nta modoka n'imwe imucaho, ananiwe ndetse ari mu ishyamba kandi ari nijoro, gutegereza ikimukura muri iyo nzira bizamugora kuruta umugenzi uri ku cyapa yizeye ko isaha nigera bisi iri buhanyure. Burya n'iyo imodoka yatinda, we aba yizeye ko uko biri bugende kose ari buve aho hantu. Uko niko ubuzima bwacu bumeze. Rimwe na rimwe twifuza ibyo dushingiraho ngo twizere kandi dutegereze dukomeye, ariko siko buri gihe tubibona. Hari ubwo nta yandi mahitamo tuba dufite uretse gutegereza gusa. Nibyo, igihe ni umuti w'ibibazo byinshi. Iyo witonze, iyo ugenje make, iyo udahubutse, ugera ku kintu cyiza kandi koko ugasanga ko umwanya wagihaye wari ukwiriye. Gusa nanone turi abantu, turi abanyantege nke, ducika intege kandi turarambirwa cyane, cyane cyane iyo turi mu bintu bitubihiye, mu buzima bubi, aho umutima unanirwa ndetse agahinda kadusaze. Aha nta mwanya wo gutegereza tuba dufite. Iyo uri mu bihe bigushaririye, ibihe wisanzemo, ibihe utahisemo, akenshi biragorana gutegereza iherezo. Aha umuntu ararwana, akirwanirira ngo arebe ko yasohoka, rimwe na rimwe hakaba n'amafuti kubwo guhunga ibihe n'uburibwe. Reka tuvuge nko ku muntu wahuye n'uburwayi runaka, akivuza bikanga, amahitamo asigaranye ari ugutegereza igihe azakirira cyangwa se agapfira. Uyu kumubwira ngo ihangane bizagenda neza, kandi abizi neza ko imiti yose yayigerageje bikanga, mu kuri aba yumva ari ukumushinyagurira cyangwa ari ukumushyeshyenga. Turebe no ku rundi rugero, nk'umusore cyangwa inkumi ubona urungano rwe cyangwa abandi bashaka, we atarigeze ahirwa n'urukundo. Kumubwira ngo humura uwawe azaza, ibi ntaba abyumva, cyane ko uwo akunze cyangwa yifuza asanga we atamukeneye. Umushomeri uryamanye impamyabushobozi imyaka myinshi, yarashakishije akazi hose agaheba, biragoye kumubwira gutegereza. Umukene udafite epfo na ruguru, biragoye kumubwira ngo ejo ni heza. Nibyo, dukenera ibyo dushingiraho ngo twizere. Turi abantu, tureba ibigaragara gusa, tureba ibishoboka, twizera ibyo tubasha kugezaho intekerezo. Ariko burya gutegereza bijyana n'icyizere, kandi ijambo ry'Imana niryo ridusobanurira neza ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bizaba, kandi niko kuduhumuriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Kandi rega nubwo kwizera kwacu ari guke, ntawe utizera. Twese tujya kuryama dupanze gahunda z'ejo. Icyampa njye nawe uku kwizera kugakura, tukabasha no gutegereza, tukirinda kwicira inzira, kuko burya uko bimeze kose isaha y'Imana ntiyihutishwa cyangwa ngo ikererwe. Hari ingero nyinshi z'abizeye bagategereza, nuko igihe cyabo gisohoye barasubizwa. Ni benshi babyaye bari mu zabukuru, ni benshi bahumutse baravutse ari impumyi, hari uwakize amazi imyaka 38 ku kidendezi, hari uwunamuwe amaze imyaka myinshi ava, hari abasukiwe Mwuka Wera kubwo gutegereza bizeye. Ibyawe, ibyo uri kunyuramo ubu, byihanganemo, tegereza, komera, shikama, isaha yawe izasohora. Nibyo biragoye, ariko burya nyuma y'igihe nibwo uzabona ko koko igihe wategereje cyari gikwiriye. Ubu sinakubwira impamvu utegereje igihe kikaba kingana gutya, kuko ubu ntiwananyumva, ariko nyemerera twibukiranye ibi. Nubwo ubu uri mu bihe bikugoye, ntabwo byahozeho. Ibi si byo uhuye nabyo bwa mbere. Yakunyujije mu byahise, n'ibi irabishoboye. Kandi erega idutabara twageze mu rugamba, kandi burya iyo rukomeye ruba rugiye kurangira. Ntawe Imana yaremeye kubabara. None se mbwira, iyemeye ko wiga ukarangiza niyo yakwimakaza? Iyatumye wubaka izaguha urubyaro. Iyatumye ubyuka uyu munsi iranaca inzira ejo uzabaho. Iguhagaritse ubu ukaba ufite akazi, ntizakwima uwo mu rushinga. Ibyo byose ubona udafite kandi bafite, si uko wanzwe, oya, ni uko isaha yawe itaragera. Wicira Imana inzira, oya, igihe cyawe kirahari. Burya buri wese agira igeno rye. Wirebera ku bandi, nta marushanwa, nta kugereranya, nta gusumbanisha, kuko wowe urihariye mu maso y'Umuremyi. Azi ibyo ukeneye, yumva gusenga kwawe, azi icyo umutima wawe ukeneye, azi ubusobanuro bw'amarira yawe. Impamvu ubu ubona nta gisubizo ni uko utabona icyo wifuza nonaha. Tegereza, cyangwa se icyo wowe ubonamo nko guceceka kw'Imana nabyo ni igisubizo, kandi ni cyiza cyane. Ni igihe cyo kwitegura ndetse no kongera icyizere hamwe no kwiga. Umunsi wabonye icyo wifuza, uzabona impamvu wategereje. Wowe komera, aka kanya uhawe ntugapfushe ubusa. Aho udafite icyo ushingiraho utegereza mu bigaragara, jya wibuka ko hari ukwitayeho, wita ku marangamutima yawe, kandi ahora yifuza ikikunezeza. Ni uko ushikame mu kigeragezo uhuye nacyo. Ahari icyo wita ko ukwiriye nonaha, igihe si iki. Ahari se si cyiza cyangwa se ntikigukwiriye nk'uko wibwira. Nuko rero wihangane, hari ikirushijeho kuba cyiza ijuru riri kugutegurira. Ubwo burwayi umaranye iminsi, ayo marira wisegura, ako gahinda kagushengura umutima, ubwo bukene bukujambije, ayo mahoro ubuzwa n'abantu, uwo mwijima urimo, humura, byose bizarangira, nta kitagira iherezo. Impamvu uri kunyura muri ibi, impamvu ubona ko byatinze, ni amasomo, ni amateka Imana iri kukubakira ngo ubuhamya bwawe buzakomeze benshi. Ni ukugira ngo izina ry'Imana rizahabwe icyubahiro ku bwawe, uzerekane gukomera kwayo umunsi uzaba wasohotse mu bikuremereye none. Izere ko iyatumye utagenda none hari ikiguhishiye ejo. Ni uko amahoro mvajuru yuzure mu mutima wawe. Aho isi itaguye impamvu yo kunezerwa, Imana yuzuza indirimbo n'ihumure mu mutima wawe. Komera, Imana yitaye ku byo uri kunyuramo byose. Tegereza, isaha yawe nigera uzanezerwa. Imana iduhane umugisha.